Imani wa humugisha, imana ibagirire neza. Haleluya. Abantu bumva bari maso mwikirize. Haleluya. Murambure Bibiliya dusoma ijambo ry'Imana turyongere kurindi twumvise. Ndifuza ko tuganira ijambo ry'Imana turifashisha ibyanditswe byera rifite teme ivuga ngo ukuri kudafite ibimenyetso kuruta ikinyoma niyo cyaba gifite ibimenyetso. Ukuri kudafite ibimenyetso kuruta ikinyoma niyo cyaba gifite iki ibimenyetso. Arige turi kubivuga mu kumva ni ibintu bisa n'ibitavugitse, ariko turaza kwifashisha ibyanditswe byera. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana igice cya 17 ku murongo wa 17. Yohana 17:17 haravuze ngo ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Dusubiremo, ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Tuvuge ngo amen. N'abantu babiri bavuze ngo amen, ariko nta kibazo. Ijambo ry'Imana ni ryo. Dusome mu itangiriro. Itangiriro igice cya 39 ku murongo wa 11. 39 ku murongo wa 11 haravuze ngo bukeye yinjira mu nzu gukora umurimo we, ari nta bandi bagabo bo mu nzu barimo. Uwo mugore afata umwenda we aramubwira ati turyamane. Amusigira umwenda we arahunga arasohoka. Abonye yuko amusigiye umwenda we agahunga agasohoka, ahamagara abagabo bo mu nzu ye arababwira ati dore yatuzaniye Umuheburayo wo kuduseka n'agasuzuguro, yanyegereye ngo aryamane nanjye. Ntabarisha ijwi rirenga maze yumvise nteye hejuru ntabaje, asiga umwenda we iruhande rwanje arahunga arasohoka. 16 agumisha uwo mwenda iruhande rwe ageza aho shebuja wa Yozefu yatahiye, maze amubwira amagambo amwe nayo ati wa mugurano wawe w'Umuheburayo watuzaniye yanyiyegereje ngo ansuzugure, nanje nteye hejuru ntabaje, asiga umwenda we iruhande rwanje arahunga arasohoka. 19 shebuja yumvisha amagambo uwo mugore we amubwiye ati uko ni ko umugurano wawe yangiriye, uburakari bwe burakongezwa, shebuja wa Yozefu aramujyana amushyira mu nzu y'imbohe bakingiraniramo imbohe z'umwami, aba muri iyo nzu y'imbohe. Ariko Uwiteka aba kumwe na Yozefu amugirira neza, amuha kugirira umugisha ku murinzi w'iyo nzu y'imbohe. Tuvuge ngo amena cyane. Nsigaje gusoma ahantu hamwe ntimundambigwe, ntabwo ndatinda. Ahantu hamwe nsigaje gusoma ni mu kuva igice cya 2 ku murongo wa 12. Kuva igice cya 2 ku murongo wa 12 haranditswe ngo kuva 2:12 haranditswe ngo akebaguza impande zose abona nta wuhari, yica uwo munyegiputa amuhisha mu musenyi. Dusubiremo, akebaguza impande zose abona nta wuhari, yica uwo munyegiputa amuhisha hehe? Mwakire ijambo ry'Imana. Nakira ijambo ry'Imana. Turabizi neza
murusengero ni nko muri restora umuntu wese abafite ibintu umutima ukunda hari igihe umuntu aje muri restora isobanutse akarura igihaza gusa akigendera undi yahagera agafata umwumbati akigendera ariko hari n'uvuga ati mumpa amashaza ubu rero mu rusengero hari abakunda kubyina ku buryo mutabyinye batazagaruka hari n'abakunda ubuhanuzi bisaba ko mubarebera ukamubwira uti Uwiteka aravuze ngo abo nabo ni ukwiyaranja mukabagwanaho ariko hari n'abakunda ijambo ry'Imana ubu rero muhumure ni kuri iyi bife buri wese yarura uko ashoboye kandi kofi ni ya Yesu ikindi ndagira ngo mbabwire ko ku isi abantu si bose ariko abantu benshi akenshi ntibakunda ukuri ntibakunda iki akenshi ntibakunda ukuri kugera ku rwego bashyizeho itegeko baravuga ngo ukuri kose si ko kuvugwa iryo ni iry'abantu ntari iry'Imana baravuga ngo ukuri kose kwari kugira ngo bapunguze abantu bagiye bagabanya bari kujya bagira ibikabyo ku buryo umuntu avuga ukuri bakavuga ngo aragira gute ngo aravuga ngo uri mu ijuru ngo aravuga nk'aho ari marayika ngo arakabya ariko ndagira ngo mbabwire ntidushobora kwezwa neza hatabonetse ukuri ntidushobora kwezwa neza hatabonetse ukuri kandi ukuri kwarabonetse ni ijambo ry'Imana ni ijambo ry'iki ndabatangariza ko ukuri kuzuye mwarimu Jean Paul yabivuze abashitsi bari hano bambonyeho bwa mbere nababonye bageze muri iki cyumba ariko twe muri iki cyumba nimwo twarerewe kandi turashimira Imana ko tumaze gukura Haleluya. Amazina nkuko yabivuze nitwa Nshizirungu Emmanuel. Ndubatse mfite mudamu n'abana ndu mubwiriza butumwa bwiza bwa Yesu Kristo w'umuhamagaro. Ndu umukristo muri paruwasi ya Gasasa. Iyo paruwasi ibarizwa mu maparuwasi agize ururembo rwa Rubavu. Ikorera muri Nyabihu. Ariko nje n'umuryango wanje dutuye i Musanze. Ndashimira Imana ko nongeye kubana namwe. Haleluya. Icyo nashakaga kubabwira nuko nubwo abantu benshi batakunda ukuri ariko ntibyabuze ukuri kuba ukuri ukuri ntigusaba ibirungo ukuri ntibagusaba kuguhengekereza abantu bashoboye kuvuga bagashigikira ukuri n'abavuze ngo guca muziko ibindi byose iyo bigeze mu muriro bigira bite ariko ukuri kwanyuramo ntigushe kandi ndagira ngo mbabwire ko umuntu ashobora kukubesha ntuhombe ariko weho wakwibesha ugahomba kansubiremo umuntu ashobora kukubesha ntuhombe ariko weho wakwibesha ukagira gute kwibesha biri orojinali kwibesha bikomeye cyane kuruta ibindi byose ni ukubona umuntu yibeshe kwa azaja mu ijuru arangiza akabona abandi bagiye mu ijuru we ntihageze gute ko niko kuzaba ari ukwibesha kwa mbere gukomeye mu buzima bw'umuntu rimwe nigeze kubona umuntu yibeshe kandi ntiyibeshe mu bintu bikomeye cyane ariko arababara bikomeye cyane yari umufundi amaze gukora batashe bavuye kugikwa bose ari kubahemba ku matelefone avuga ngo ndabahembera ku matelefone sindabaha amafaranga mu ntoki arabahemba umufundi kwari kumuhemba 5,000 aravuga ngo nawe vuga nimero yawe aramuhemba ahita ashyiraho 5
ahita ababwira ngo ejo nejo bundi sinzakora mushaka akaza handi nzongera mbabwire nabonye ibikoresho. Umufundi ahita avuga ngo reka mpamagara undi mwenjeniyeri mubaze aho akora ko hari akazi. Agiye guhamagara baramubwira ngo pake yashize, aravuga ngo reka ngure kuri aya mafaranga bampembye, nkureho ikarita ya 500 nyashire kuri balance ngure pake mpamagare hasaguke 450, ndohereza 3 mu rugo guhaha, icya 5 nzagitegesha ejo njya mu kazi. Agiye kwiha 500 yibeshaho 0 ahita yiha 5 kuri balance. Umubyizi wose yakoreye uja hehe? Uhituza kuri balance. Murukumva nti yarahombye cyane kuko byose byari bibaye ibye. Murumva ntabwo yarahombye cyane nubundi byose byakomeje kuba. Nasaru we yaraguriye ikarita se we wari uyiguriye. Ahita yiha 5 kuri balance. Amafaranga yose yakoreye aba amayinite. Kandi madamu amutegereje ngo yohereze posho abana bagire bate. Abantu b'imfura bari hano mwumvise ukuntu mu byumvise ukuntu mwese mwikanga mutubwa yabwiye madamu ngo ikibaraye bahamagara. Nukurara batariye ariko buri muntu agahamagara wakumbuye. Ati papa ntaturateka te hamagara. Urumva yaribeshe kandi yarahombye. Ni buto imwe gusa nukwibesha ku kikumwe dimwe. Yarandika 0 ebyiri ahita yandika 0 eshatu balance. Rero abantu basenga batasenga mu kuri, niko Yesu yabwiye umusamariya kazi mu kuri baribesha cyane kandi bazahomba kuruta uko bari kwibwiza ukuri mbere. Bazahomba. Hari uwo bigeze kubaza bati si uri kwiyamamaza? Ati yego. Ati si uzabona abantu bagutora? Ati barahari. Ati niba batagutora si ati bazahomba? Ati bazahomba. Ati si no guhomba gusa bazahombana. Ariko iryo ryari iterabwo yaraye gukanga abantu. Ariko abantu bicaye mu nsengero ntibagendere ku kuri kw'ijambo ry'Imana, bazahomba si no guhomba gusa. Ibyo sinjye ubivuze, ni wehe ubivuze. Naretse ngo ari wehe ubivuga utagira ngo ninjye ubivuze. Sawa, haleluya. Noneho muranshitse muragiye. Bibiliya Yesu ari gusabira abantu bamwizeye. Yabwiye Yesu ati data ndabasabiye ndabingingi aba bantu nuja kubeza ubereshe iki aricyo jambo ryawe. Ndagira ngo mbatangarize ko nta kundi kuri kuzuye kuri mwisi uretse ijambo ry'Imana. Ibi ni ibintu navuga nta kundi kuri kuzuye ukuri. Ukundi kuri kose kurahari, ariko bitewe n'itsinda, bitewe n'ahantu. Mwabyumvise? Bitewe n'itsinda. Iyo abantu bashinze ishyirahamwe bagira ibintu bumvikanaho, bagira imirongo ngenderwaho, bagahita bavuga bati tuzagendera gutya, wabi utagendera muri ibyo mwavuze, bakavuga ngo wahemutse nta kuri wagize gute. Uko ni ukuri kw'itsinda. Niba abamotari bavuze ngo nta gutwara utambaye jiri,
ubwo niba gufata utambaye ijuru uzaba utagendeye mu ki ukuri ukuri ubu kanze mvuge utuntu nka tubiri hano mu Rwanda abantu bazo barashima ko babonye amaperime basomye gazeti igazeti yo mu Rwanda kubisikana no kunyuranaho ni buryo iburyo iburyo cyangwa se kubisikana gusa ni buryo iburyo batwarira iburyo ariko wakwambuka hari akurusumo ukajya hehe ukajya he ubwo ni gazeti yabivuga ko ari hehe ubwo abafite ukuri nabaye mugire mva ndi kwihuta ari twebwe duci iburyo ari nabo baci ibumoso abafite ukuri nabaye bose bafite iki ubwo ni ukuvuga ngo ukuri kwacu kwa hano ku igazeti yacu kurangirira ku rusumo ukuri kwiyacu kurangirira hehe kandi ntiwagerayo ngo uvuge ngo nje ndi umunyarwanda ndagendera aho twahoze tugendera mbere avuga ngo hita winjira mu kuri kwa hehe kwa hano hariya twebwe dutuye hafi yo mu Ruhengeri iyo ugeze hakurya mu gihugu cy'abaturanyi usanga Kanyanga bayinywa bakayiterekana ku gasozi batakira no mu bukwe bakayinywa ariko ntiwayambutsa kiriya giti kiri kuri duwane ngo uyizane hano iwacu umunsi umwe nigeze kuba mpari abantu baba kuri duwane babwira abantu bati muzanye Kanyanga bati katubasake baravuga bati rotsi iyo dufite mu nda gusa aba ariko babwira umupolisi bati saka hose ariko tuvuyeyo tuyinyoye tuyizanye mu nda uretse iyo dufite mu nda gusa nta kajerekani twaje umupolisi araseka arareka barataha bajya kuryama ujyibaza ari twebwe tuvuga ngo abantu ntibayinywe ari n'abareka bakayinywa abafite ukuri nabaye twese dufite ukuri ubwo ukuri kwacu siko kuri kwa hari ariko reka mbabwire aho ijambo ry'Imana ribereye ukuri iki ijambo ry'Imana ribwira umunyarwanda nicyo ribwira umutanzaniya iki ijambo ry'Imana ribwira umutanzaniya nicyo ribwira umugande iki ijambo ry'Imana ribwira umunyafurika nicyo ribwira kwa mutari kunyumva iki jambo ry'Imana ribwira uri Burayi iyo risanze undi muri Aziya nicyo rigira gute nimubwira ijambo ry'Imana ntiryitahuri ryita ku cyo riri cyo ntiwabwira ijambo ry'Imana ngo ndaha ngo ndi kandi iyo ushaka gukora Imana ku mutima ibi bintu urabyitoza ugira gute muzi bintu Mordekayi yazize kugira ngo agirane bifu na Hamani Mordekayi yageranye ukuri ku ijambo ry'Imana aho atagigiye arigerana Shushani we yari afite ijambo ukuri ku ijambo ry'Imana ko kizira gupfukamira iki kandi asanga Shushani niyo gahunda y'abakozi ngo abantu bakabona bosa muciyeho ntagize gute abandi bagasigara babwira Mordekayi bati kuya ariko kuki dupfukama wowe ntupfukame si uri muntu guhembwa menshi uri iki ku buryo udapfukama Mordekayi ubwoba n'ubwende
gushira ijambo ry'Imana mu bikorwa binaniye abantu kandi bafite imibyizi myinshi mu nsengero. Niyo mpamvu ubona abantu bamwara bakamwara na za Bibiliya, bakamwara na za Haleluya, bagasebana. Sukibaza ni iki gituma ibi bintu bidakoreka? Ijambo ry'Imana iyo utariretse ngo risohoze umurimo wacyo, rigaragara nk'iridashoboye. Kandi ryari rigize gute? Rishoboye. Baramubwira ngo uyu nutamupfukamira urahiriwe ntuharaye. Uyu nutamupfukamira ijyawe vomo. Uyu nutamupfukamira uzirigwa nturare nturara ntuzaramuka. Uyu Mordekayi aravuga ngo aho kugira nshira amavi hasi ijambo rye, ukuri kw'ijambo ry'Imana nkugoreke, nzirigwe sindara. Reka mbabwire kuri kw'ijambo ry'Imana ngo Hamani babimubwiye ngo ntabwo yababajwe nuko Mordekayi atamupfukamiye, ngo yababajwe ngo n'ugwego ariho, n'ugwego Mordekayi ariho, intera ihari. Aravuga ngo yibaye ari umuntu unyungirije twari guhangana, ariko ukuntu zamu inde zamu nje na zamu zama ntinyuka ntamfukamire. Zamu zamu kingura geti ngatambuka. Mfite amafaranga yo kwakira abashitsi, mfite ikarita ya telefone, mfite misiyo, mfite zamu n'abatariwe bapfukama. Ngo uburakari buramufata ngo ahita afata umwanzuro utariwo. Aravuga ati mwishe wenyine nta naba mfite umubyizi, ndashaka kuzamwicana na nyina na nyina wabo. Ariko buriya ku bantu bazi ukuri icyo ni ikimenyetso cya mbere cyo gutsindwa. Wananiga umwe ugashobora batanu. Ikimenyetso cya mbere cyerekana ko Hamani yari atsinzwe ni uko kwica umwe byagize gute? Ngo akumva azabicira rimwe. Yari atsinzwe ngo nzabica bose, wabanza umwe. Umwe yakunaniye. Ariko umusaruro w'ukuri kw'ijambo ry'Imana abasomyi ba Bibiliya mwarakubonye ishushani byarangiye, ahubwo Mordekayi wakoresheje ukuri kw'Imana ari we ugiye mu itongo ryande, wahagaze mu ki? Ijambo ry'Imana ritanga umubyizi niryo rya mbere. Ijambo ry'Imana rirapromotinga niryo rya mbere. Ijambo ry'Imana riragufata rikaguhindura umunyacubahiro iyo warikoreyemo warigendeyemo. Niba hari abantu bagira ubuzima butari mu mwijima, ni abantu bagendeye mu ijambo ry'iki? Mu kibaya cya Dura Nebukadinezari ngo yaravuze ngo abantu bose nibavuze amakondera bubararira ikigirwamana, ngo bagira ikibazo basanga iryo koraniro ririmo n'Abayuda kandi bize ijambo ry'Imana neza. Ngo bavugije amakondera abantu bose barubarara, ngo babona abahungu batatu basigaye bagize gute? Maze iminsi ndi gukora ubushakashatsi ngo mmenye ko bari bahagaze hamwe, ariko bashobora kuba batari bahagaze hamwe ariko biga isomo bagiye mu ishuri rimwe. Ngo abantu babwira umwami bataye twabaho tubonye imbaga yose kubashe, ariko batatu nibo bagupinze. Umwami atabaha ati dore abahungu kamwe gakaraho gahagaze kandi ngakariya kandi ngakariya, ati abandi bose bubaraye bo ntibubarara. Icyababujije kubarara si uko basanzwe basuzugura, ahubwo ijambo ry'Imana cyari ryarabibabujije. Cyari ryaragize gute?
ngumwami arabahamagara aravuga ati bashobora kuba volume bayigabanyije y'amabubura bayongere twongere dutangire ariko kandi muramenya bitaba ari ukunsuzugura kuko nimuramuka kumunsuzuguye niba ari ugusuzugura iki gikorwa ntabwo murankira nabica rwose ntimundateho uburokore ngo ntimundateho iki nibiba ari ukunsuzugura ejo bazaba babanditseho ripi nibiba ari ukunsuzugura sawa musubire hano abongere batangire kuko murabizi abahungu ngo bemeye kutwenda ngo abayongeyeho ijambo ribababaza cyane abaravuga ngo murabizi ko niyo mana muvuga musenga ko nabica nayihari iri kundeba tigira icyo ibatabaraho ngo bahita bahindukira bati bindi twari tubyemeye ari kuvuza imana nabi ibyo bintu ushizeho sibyo twebwe tubikubwire nayo mahirwe ya kabiri wari uduhaye turayanze niba ari ibyo imana yacu dukorera nta nubwo itwemerera kubarara imbere y'ikigirwamana ukuri kw'imana siko kubyemeza tuyikubwire ifite n'ubushobozi bwo kudukiza kandi iyo niyo yareka kudukiza dore ko itabinaniwe ariko ikaba yabyemeye ko dupfa ntabwo twakubararira icyo kigirwamana mu yandi magambo twapfa neza umwami aravuga ati amahirwe nayo mbahaye none nayo murayanze bati nta mahirwe urayaduha si wehe urayafite uraduha amahirwe nawe utayagira umwami ati noneho mukomereze ko mu muriro kandi mwagize ngo ne mugende dore itanu abagenyegaje karindwi ngo abashyira mu muriro ariko kubera ko babyaje ijambo ry'imana umusaruro kubera barikoreyemo umuriro ngo babashyizemo bababoshe bagize gute umuriro ngo uraza utwika imigozi ariko bo ntibashe ngo ahubwo bawutemberamo bagira bate batembera mu muriro umwami yabakuyemo asa n'uwisayidira atari bo asayidiye reka mbonereho mbwira abasenga muri iki cyumba cyo ku wa gatatu niba hari inyungu zikomeye wabona wakura muri iki cyumba ni ukujyana ukuri kw'ijambo ry'imana ukakugira ingabo ntabwo ari ngombwa ngo ujye usenga ruko wicaye aha nujyana ijambo ry'imana mu mutima wawe hari n'ibyo uzaje uratege kuri no muri supanete kandi byemere bibiliya yemeza ko uyu muhungu witwa Yozefu yagurishijwe na bene se afite imyaka cumi n'irindwi imyaka ingahe bamugurisha Abishimayeli ageze muri Egiputa agurwa n'umuntu ukomeye wo muri Egiputa witwaga Potifari kwa Potifari Yozefu ahakora imyaka itatu yuzura imyaka makumyabiri afungwa imyaka icumi yuzura imyaka mirongo itatu Yozefu yabaye umutware amaze imyaka ingahe mirongo itatu muvuge ngo poromosiyo yabonye iyi poromosiyo amaze imyaka mirongo itatu mumbabarire ntanagenda mvuga inyugute ku yindi ndagenda ndeba ikintu kimwe nakubitsa kikazakugirira umumaro n'igihe uzaba uticaye hano mu rusengero niba hari ibintu bitera agahinda kandi bibabaza n'ukundi abantu baba mu buzima bw'umwijima kandi badahwema kuba mu nsengero umuntu akaba mu buzima bw'umwijima
imibyizi ye myinshi iba mu rusengero kubera kudaha agaciro ijambo ry'Imana ngo rikore akazi karyo. Umuntu akaba mu rusengero yasohoka mu kucyumweru, kuwa kabiri akaba afite randevu ku mupfumu, kuwa gatatu afite randevu y'uwo bazasambana. Umuntu agasambana gatatu mu kwezi nk'uri gukoteza ikimina. Ukibaza ukuntu umuntu ansambana afite na Bibiliya, wibaza ukuntu umugore n'umugabo batandukana bose barabatijwe. Iyo ni kirize y'ijambo ry'iki ry'Imana. Ntabwo bigeze baryemerera ngo rikore umurimo. Ijambo ry'Imana barakinga bakariheza hanze rikaguma muri jaride, bakaba mu nzu ari ibikoko. Wibaza ukundi umuntu mu mwaka umwe akuramo inda inshuro eshanu, kandi bazamura volume, iyo atongera volume ata ku karimbo kambonye kare kumfashe ngo kare kugira gute, atongera ati DJ we kibaza ukavuga uti ariko ni ikinya ni igiki, ese aka karirimbo nikavamo uraja urasigarana iki? Yaba ari mu rusengero akaba marayika, ariko yagera mu rugo yava mu mbago z'urusengero akaba imbogo. Ni ikimenyetso ku ijambo ry'Imana risiga hehe? Ku rusengero. Hari umwana umwe ngo yagiraga ababyeyi ngo bagire amahane bari mu rugo, bahagera mu rugo papa wagakubita mama we, mama we nawe yakwegura umwuko mu bugari akagukubita undi uranyishe nanjye ejo nzakwereka. None ngo ariko bakavuga ngo bamara kugwana bati karabavuba tuje mu materaniro, ati twihute twakerewe. Noneho ngo bagera mu materaniro bagaho bazamuye igisirimba, ushimwe mana warakoze, ushimwe mana warakoze. Umwana ngo akareba se ngo akabona ari mu mavuta, yareba na nyina akabona ari kuguruka. Noneho ngo umunsi umwe aravuga ati ariko se mama, wowe na papa mwazareka tukaza twebwe abandi baje basohoka tugatura mu rusengero, tukajya turigumira mu rusengero ntituje mu rugo. Ati ye, ati twe tukajya turibera mu rusengero ntidusohoke. Kubera iki se? Ati nuko iyo turi mu rusengero mbona papa ari mwiza, nawe nkabona uri mu mavuta, ariko mwagera mu rugo kabona muhindutse eri shabab. None izi ntambara mukora mugeze mu rugo mu rusengero, kumwe se muba museka, kumwe se mwa muri abatagatifu mupfika iyo mugeze mu rugo? Ni igiki babura? Ni igiki kibura? Basiga ijambo ry'iki ry'Imana. Yakobo yicaje umwana we hasi witwa Yosefu, amubwira Imana. Amubwira iki? Amuha nicyo bita amahame. Iki? Amahame. Amahame. Aramubwira ngo iyi Mana ntabwo inezererwa bazi gusirimba cyane, ntabwo itabara abateye haleluya z'imirambara. Iyi Mana kugira ngo uyikore ku mutima bisaba kwirinda iki? Icya nigisa. Ibindi byose nushaka uje ufata zero muri byo, uba utazi kubyina, uba utazi gutera za haleluya, ariko imbere y'icyaha uheshe Imana icyubahiro izagutabara. Iyo ni principe.
Yosefu isamubwira imana arayimuha yose arayiconchomera ngo buce mu gitondo baramugurisha bamwohereza ahantu atazaba muri nibature atazabona pasitoro atazaza mu kuwa gatatu ko mutari kunyumva bamwohereza yibona ahantu hatari icyumba cyo kuwa gatatu hatari gurupe hatari korari hatari ariko ngo ahagerana imana mu mutima ahagerana bagage ahagerana batrifu iziga mu muriro ni mutanyumva ndabwira bariye mureme hano rata ahagerana ibyose yamubwiye ngo ahageze reka mbabwire mu gihugu cya Egiputa Yosefu agerayo nta muntu n'umwe wari umurokore wari uriyo nta muntu n'umwe wari uzi imana yubaha imana wari uriyo ngo benshi bari abarozi n'abakonikoni ngo babyigaga no mu mashuri umuntu akabiminuzamo ariko ngo Yosefu ahagere ngo ahagera yubaha imana cyo bita umusaruro wo kubika ijambo ry'imana ngo akihagere ngo bahita bamuha promosi bamuha akazi keza abantu bashimye hano ati nabonye utuzi tubiri ati ndirobanusa kavuga ati cya cyumba gifite gahunda kabisa twihuse birangira Yosefu asa n'ushimye kwa isabona akazi ariko hafi ye hari umutego wo kumupima ngo abone akazi kwa Potifari Potifari yigira mukadambwira ati jumpa rapport niwe hubaye manager w'ibintu byanje ariko ngo umugore wa Potifari aramurarikira ngo ntiyamurarikira gusa ntiyagira gute ibyo kumurarikira bivamo aravuga aratereta ibyo gutereta birashira arafata hari igihe umuntu akurarikira ariko ntavuke hari n'igihe havuga ariko ntafate ariko we byose yagize gute yarabikoresheje aramufata kandi ngo amufata muri kambi ngo amufata nta bandi bantu baraho nta bandi bagabo bahari aramufata avuga ati ntasome ariko intamara gukandagiye cyangwa uba muzima ariko wajya umenya ibyo umuntu ashaka Yosefu atetse none kumfasha ati ntagufataze n'usumfata iki ati kigiye nakubwiriye wowe ntuwumva ajye umenya ibyo umuntu ashaka Yosefu ati sari ibyo ushaka n'ibyo Imana ishaka ndakora iki icyo nzi cyo nuko ibyo Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora si ya 45 ari ibyo ushaka n'ibyo Imana ishaka ndakora iki unda turakora ibyo nshaka kuko njye wari njye urari mu rugo rwanje undeti nyumba yo kuba mu rugo rwawe sinzazaje he nimfa ndikura mabuje ndeti si niwe umfashe ko mfashe ikanzu yacu nusi ikanzu urayishaka ndeti nshaka ikanzu n'uyambaye Yosefu ati nje ntumbonye rero ariko reka kuri ikanzu nje mu kazi ndati ikanzu ni yacu nitwe twayikudodeshereje Yosefu ati sawa ngo abakuyemo ikanzu akuramo iki arayimusigira arigendera jana imana ni nyagasamburira rema ikanzu se zirabuze mu isoko ariko nta mana iri mu isoko nugera aho ufate urasiga ikanzu jana imana imbere y'igi imana izakwambika indi kanzu iruta iyo wakuyemo imbere hari amakanzu aruta yo wakuramo aho ngaho ariko nusiga imana ukajana ikanzu izagusazana uburindi wambara amusigira ikanzu ngo umugore aravuga ati ibyo ukoze ntabyo uzi reka mbikubwire iyi kanzu iragucisha igihanga ngo ahita yifata ijana muri supanete ijana he ahita yishyira ku gitanda cye ahita ahamagara umugabo ati she ndati bite kuri gushyiririza habaye iki
Unatari kwihuta yabaye ikibazo kandi gitunguranye gikaze. Inzu sirahiye ntabwo dufite kizimya mwoto. Unatari kuva yo hari ibyo batazimya. Potifara zayiruka. Ubaye iki ati komeza hano mu cyumba urebe. Nibiki ati do. Iki ati rebe. Iyi sindinga ati kanzu. Igeza hano guteza ati wa nyinese. Nese kwiri hano ati nese igira amaguru nese gezejwe hano nanda ati nuwaya usanzwa yambaye hano sikuti ndiyandese ati so mizina Yosef ego nese Yosef yageze hano mu cyumba cyanjye ati wakabimenye sinakubwiye ngo sindinda yugahakana ati ubundi yaramfashe iba ntakaze. Potifara tahu. Ati yinjiye hano arenga korodora arenga umuryango arenga na dushi yinjira mu cyumba cyanjye ati none atukabeshe ngo ni umurokore ati wamwumva aririmba ati dore ngo zanya amahebo nayo da. Potifara ati se uvugishije ukuri yabikoze undi atakabikora kuri ndase nje se ndindaye ntabyo yakoze ariko yanyegere yashatse kumfata ndatabaza njyewe ndatabaza nahise ntera hejuru Potifara atakira sha ati nzongera inkwano kabisa undata ariko mbere y'uko mpa imikono shaka ukuntu twamurangiza naho kumbi nakahinda afite ari kuvuga ngo Yosefu yamwumviye ubusa aravuga ati tumurangize Potifara ati oya kuva navuka sindica umuntu icyakora ashaka ikindi gihano atari ukumwica ati tumufungira ahandi wakaze azagwayo aravuga ati twabamukatira burundu nta kibazo. Yosefu ngo yagiye kwibona yibona mu mapingu yibona muri panda gare umugore arasohoka amurebera mu birahuri ati bakujane ati sinakubwiye genda va mu bantu. Yosefu uwamubonye muri panda gare yagize ngo yaviyoye yagize ngo yakoze icyaha ariko reka mbabwire ku bijyaniranye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana nta cyaha yari yakoze. Kandi Yosefu ikimenyetso cyerekana ko ijambo ry'Imana ryamukurikiye ngo ni uko Imana yabanye nawe muri mbimuha kugirira he umugisha muri gereza. Yosefu yabaye muri gereza imyaka icumi afunzwe nta cyaha yagize gute kugira ngo wumve imbaraga z'ijambo ry'Imana rero ko yanze gukora icyaha ngo mu ijuru hateranye inama batanze ibitekerezo wa mbere atariko mu byo murigaho mumenye ko umuntu wacu uriri hepfo nawe abayeho nabi witwa neza ati yitwa Yosefu hatabayeho guteza batarafunzwe ibyo bigori si ibyo birayi yatoboye inzu ato yafungiwe kudakora icyaha izo gereza sinazo zibaho kudakora icyaha sinabyo barabifungirwa bati mese andeko nizere ko ari abatarakoze icyaha gusa bari kumwe ati yafunganywe n'abakoze icyaha ibyaha mese ubwo babayeho bade bajya bimwe si bambaye bimwe bati mu ijuru batereka rekare ibyo bintu ntabwo ari byo ati nyine mu byanzure nyine dusitoza inama mu ijuru ijya yiga ku bantu babyaje ijambo ry'Imana umusaruro dore n'uyu munsi ubu tuvugana duteranye mu ijuru hari inama. Haleluya! Mu ijuru hari inama yiga ku byawe kandi kanzura kandi cyo ngundira imyanzuro y'ijuru mu isi bayishyira mu bikorwa. Imyanzuro yo mu ijuru mu isi bayishyira mu ijuru baravuga ngo uhereye none niho tubimenye ariko aririrwamo ntari buraremo baravuga batariko ibyo bintu muri kuvuga mumenye ko yafungishijwe n'umuntu ukaze uwiteka ati si akaze gute bati ni umwami yegamira n'umuntu ukaze yungirije farawo uwiteka ati niyo yaba farawo mperutse gukura Danyeli mu rwobo rw'intare si umwami atateyeho kashe akongeye muranyome ko ndi ntwari mu ntambara ndi umuhanga mu kubikora
ngiye guhita mufunguza. Uramufunguza gute se? Atari ko senda buruko mbigenza. Ngiye guhita mfara w'inzozi. Azirote na azirota mbite nzi mwaka. Ahita hagarika umutima. Ninde surongera koze mwebutse. Imana ntiburu kwegira gute? Ibi bazufite. Ako kanya mu ijuru babivuga bamaze kuzimujugunyaho kera arajyama ararota ngo arota inka zibyibushe n'izinanutse ngo abone izinanutse ziri zibyibushe ngo kandi mu ijuru bahita baze mwakabara zijana ngo ahagarika umutima ati ziganye ati ko zimaze kuzijya zose nkazibura umugore we ati humura humura ati ntago humura nukunuka ati bigenze biteze ati nyorosora ahubwo reka nicare bati siko wicaye ati ahubwo kangenda agende ntapfa nicaye bimeze biteze ati mpagaritse umutima mpamagarira abantu batuye aho hafi yanjye barababyutse bati muzi umwami ari kubashaka bati nyakubuhagira utuvuga aravuga ati munyibutse inzozi ndose muzisobanure kandi bati zivuge tuzirotore ati nazibagiwe bati sibyo nibyo ibintu wibagiwe uri nyirabyo ninde urabikwibutse aravuga ati ibyo bintu muri kuvuga nuko ntarapfa njyenyine ndapfa mbisasiye abandi bati twice neza ariko ibintu uri kuvuga ntibishoboka ko abantu bose baraza aravuga ati yabuze n'umwe wanyibutse zo narose ngo hava mu umwe aravuga ati ratanya kubahwa muri gereza aho twari dufungiwe hariyo umuntu ni umuhanga mu by'inzoza afite ubushobozi bwo kumenya ibyo umuntu yarose akabyibagirwa farawo ati bunonona iteka rinyemerera gufungura umuntu nahitaza ufite ifarashi yihuta cyane amuza ifarashi iraguruka ngo kuri gereza pa urugi barukubita Yosef preza fayo ngo mu kumusohora basanga umusatsi wamwereyeho n'imyenda ya musaziho ntawo kumusura wari uri muri Egiputa ariko reka mbabwire habe nubwo abantu bamarigiye batagusura Imana igusura rimwe byose kabikemura habe nubwo abantu bamarigiye batagusura Imana igusura rimwe byose gahita bihwaniri urahari ngo utere haleluya urahari ngo utere haleluya ntawari warigeza musura ariko turashimira Imana n'umushitsi muhire Imana igusura rimwe igakuramo ibirarana by'abatara gusuye bose fayo Yosefu abaraje ngo mukubona umusatsi baravuga bati ibi ni biki twamuhingutse imbere umwami umusatsi umeze utya bamucisha muri salo de coiffure muvuge ngo ihenze abo muri salo bati none turamwogosha nirwa twishura bati mukore fagitire muyijane ku biro muze kuyafata bamucisha mu myenda aho bambara harahijya hafi no ngo hari ahantu haba imyenda ihenze abantu bagurira bamujyane bati mwe mumwambike neza ibintu byose mushyireho n'utudesign bati se nindi utwishura bati mwe mukore fagitire muyijane ku biro tuzabishura ngo bamugeze imbere y'umwami ameze neza umwami akimureba ati ni weho Yosefu ati ni njyewe ati mwakire ibiganza Yosefu ati komera nimwe mufite ubushobozi bwo kunyibutsa inzozi na rose simpfe Yosefu ati bakubeshe farawo ati ndumiwe noneho bambeshe atari kuhumure mu ijuru hari Imana mu ijuru hari Imana niyo ifite ubushobozi bwo kumenya ibitagaragara biba mu bantu farawo ati noneho ndumiwe ko weho se wari ufungiye mu gihugu cyanje Imana yo ndayibonaye nayo se ndayituma abapolisi kandi Yosefu amubwira ijambo rikomeye murahari aramubwira ngo humura iyo mpari ibihari iyo mpari ugomba kuba umuntu uba ahantu hakaba hari Imana humura iyo mpari ibihari farawo ati none ubwo uhagaze aho nayo irahari Yosefu ati ri kumwe nanjye none wavugana nayo mukareba ukuntu murangenza ndapfa Yosefu ati ntabwo nje nayo tuganirira ku gasozi mwadushakira agakeka n'ahantu hiherereye nje nayo tukabipanga udapfa farawo ati ntibabaha umukeka babahitapi bagana mu cyumba mu kuja kumanura amavi Yosefu Imana iramubwira iti wikwirirwa wongera gusenga wasenze kare ahubwo wa munsi wageze niko korali ribifite indirimbo y'ubutare wikwirirwa upfukama wapfukamye kare kuwa gatatu ntiwayiriwemo wa munsi wageze akira umwenda wihanagure amarira wa munsi wageze
wa munsi wageze akira umwenda wihanagure amarira urukwiri gupfuka mahano n'inyarugege urapfukamye uyu ni wa munsi nakubwiraga nzaguhindura umutware Yosefu ati guteze uwiteka ati nabirangije nuko wari utabizi nabirangije ubu tuvugana farawo namuhaye inzozi ndazimwaka yarose nka zibyibushe n'izinanutse icyamuhagaritse umutima nuko izinanutse zari izibyibushe umva icyo bisobanura izibyibushe ni umweru izinanutse ni inzara bazeza imyaka bayisesagure inzara ibafate nk'abatarahinze umva inama rero turi bubagire nje nawe ubabwire nibeza imyaka bahite bubaka ibigega nibamara kubaka ibigega barebe umuntu ubishinzwe ku rwego rw'igihugu ministeri y'ubukungu ihita ibaho uwo muntu araba afite ibyangombwa bitatu araba ari umunyabwenge ari n'umuhanga ari mu mwuka w'imana Yosefu abarinjiye farawo ataka kanya mvuganye nayo ati cyane muvuze ngo ikiweho nayo ati twemeje kudapfa farawo atamena amena rwose ati warose nka zibyibushe farawo ati cyo ndakemeye ubona n'izinanutse ati ntange ipfuye ati zinanutse zari zibyibushe ati biragarutse ati ari kumva icyo bisobanura ndakurahe nabyo surabizi ati bisobanura umwero n'inzara umva inama rero inama y'umuretugurisha kurangaye Yosefu atari kureka ngo meze ndikwihuta isaha igiye kugera yo kujya kurya aho dukingira niwe aravuga inama murubaka ibigega muzasarura imyaka muhunike inzara nitera muzajya murarya ku byo mukuye mu bigega ariko ibyo bigega kugira ngo bicungirwe umutekano harahita hajaho ministeri nshyashya uwo muyobozi urashingwa ibyo bigega mwumve ibi byangombwa zaba yujuje farawo ativuga nandike ati mumpa agenda yanjye ati icyambere azaba ari umunyabwenge atabo turabagira ati ari umuhanga atabona we tuzamushaka atari mu mwuka w'imana ikarama ihera mu kirere ati wowe nisinzi niba twamubona wowe nisinzi niba twamubona nyeganyeze uwo mwicaranye uti muri Egiputa yose wowe sinzi niba twamubona ugomba kuba umuntu utari rusange ugomba kuba umuntu udasanzwe ugomba haleluya ugomba kuba umuntu isi ishakisha yumva idafite wowe sinzi niba twamubona Yosefu ati kandi nibyo nizere ko icyo mwanshakiraga ari icyo isaha yo kujya abagorogwa irageze farawo ati wigendera ibya saa sita ntabwo urabigiriye hirya uyu munsi turasangirira ku mezi mwemeretse gukoma amashyi erega amashyi menshi mu ijambo ry'imana ntari meza nta ukoma amashyi mu rukiko hari gihe uri kuyakoma mu kanya ari we urafatwa buri ijambo ry'imana mujye muraryumva ntabwo bajyanima uraryumvireza ukamenya icyo rishatse kuvuga noneho kandi n'amasaha yagiye birangira farawo avuze ati bayo barakuganizaho muri jaride mvugane n'aba bantu turi kumwe arababaza ati none buri wese avuga ikimufashije kuri uyu muhungu asobanura undi ati nje ni disipurine abivuganye undi ati nje ni ukuntu abihereye imuzi byose undi ati nje mfashijwe n'ukuntu ibyo avuze bitumye umwami wacu adapfa farawo aravuga ati nje nta muzi kimfashije bati kivuga ati ni iyi nama iranejeje kuzadutwara igihe tumenye ikibibindi cyo bisobanura uhereye none kandi ntabwo uyu muntu uyu muyobozi tuzongera kurema inama ngo ariho tumushaka tugiye guhita tumushaka aka kanya uwambere ati mutanga abakandida uwambere ati mwandike umukobwa wanje arangije amonti kenya arandika undi ati nanjye wanjye arangije Makerere arandika undi ati nanjye wanjye arangije muri Harvard ati sawa farawo ati kandi mubahamagare baze bahite baza muri interiviyu uwambere agahamagara undi ati aro uri he ati ndi hano Nyamirambo ati hute hari umwanya ubonetse bose bakaza ati munyure hano umuntu wese ajya agenda avuga seveye naho yize n'amanota yagize undi ati muri aho ati yego ati nitwa runaka warunaka ati primaire nayize Rulindo ati kaminuza nyiga Saint Andre ati nako ati secondaire nyiga Saint Andre ati kaminuza nayize Makerere farawo ati sinone uri mu mwuka w'imana ati wowe yanywaga inzoga unywa inzoga wewe ukamuhagaza po
urabona umusinzi hano akabaragiye undati nawe tambuka ntimbira ndi umukobwa wa gatanu wacu ni umukobwa wa kangahe ati nize nasari ngo naki ati nasari ati primeri nayo narayize nsinda neza ati segonderi nayo nabaye uwa mbere ati kaminuza sinigeze nsubiramo isomo na rimwe farawo ati sinone urimo umwuka w'imana ati waya ndasambana ye farawo ati sha indaya ikaba ikihagaza batarayifunga tugende wowe abantu bose bararebanye batinya kuba abantu bose bari kuvuga bari kwiperezanta kuri uku banga aravuga ati njyewe munyemerere nkoresha iteka ryanje rya nyakubahwa bati rikoresha aravuga ati uhereye none munyinjirize wa muhungu witwa Yozefu agaruke mumuzane agaruke Yozefu wahagaze mu kuri kw'ijambo ry'Imana Yozefu nagaruke farawo ngo amuhe ikiganza aramubwira ngo uhereye none nje farawo kuko ari wehe Imana yeretse ibyo bintu nta wundi muntu w'umunyabwenge n'umuhanga muhwanye mu gihugu hose aramubwira ngo uhere none nkwigura igihugu cya Egiputa cyose ninjye uzagusumba gusa abandi bose bazajya baguha raporo ubwo na Potifari azagira gute muvuge ngo poromosiyo cyo bita poromosiyo yujuje ubuhamya itagira imyotsi farawo ahita avuga ati kandi aha mbivugiye ni bake bahari nzakurocinga ku mugaragaro ahita abwira abantu ati mwandike imvitasiyo zitumira abantu bazaze mu birori byo kurahira mu kwandika imvitasiyo bayikubita Potifari bati kandi buri muntu wese azane na madamu mu gitondo umugore wa Potifari yakubisemo imishanana n'akabodi agake akubita moshinga yambaye inkweto n'isaha n'ishakoshi bisa aje mu birori by'abayobozi bashya bararahira dakurahe ngo mu kugera muri sitade mu kureba abwira umugabo ati sheri undate karame ati ibi birorize undate kubera iki ati neze n'abanyururu abona mfasha none n'abanyururu baraba bahari muri ibi birori undate ushaka kuvuga iki ati nuko ndi kubona na wa muhungu wa bagi wacu nesi ko ari hano aravuga ati ahubwo yicaye no muri VIP ego masurase Yozefu Potifari ati kankwihorera ibyabaye wo ntabyuse umugore we ati sinone bimeze bite yaburanye ryari ariko umuntu aramfata ku nguvu ahubwo akaba umuyobozi Potifari ati vuga witonze ubu tuvugana aranduta icya kabiri kandi urajura ry'ibiryo agupimiye ariko se turi kumwe ko ngiye gusoza mureke dusoze neza ni ngombwa kumubwira ati nanze kubikubwirira mu rugo ngo utiyahura kugira ngo uze urebe ukunda Imana itaba abantu bayubashe bakayubahisha promosiyo generale abantu bahagaze mu kuri kw'ijambo ry'Imana babona ibisubizo bitarimo imyotsi abantu babaye mu kuri kw'ijambo ry'Imana basubizwa bitasubirwaho muyikirize aramubwira ngo ubu tuvugana umuyobozi tuzuye mu birori ni Yozefu mwiki ni Yozefu umugore wa Potifari ati rero singe kwirirwa mu birori ndi guhera amenyo abandi baseka nyemerera ndabona intebe ya mbere ari farawo ya kabiri ari Yozefu ya gatatu ari wowe njyewe ndi hirya yawe mu rubavu rwawe mpari ifuti ku ntebe yawe wicare ku yanje nongorere Yozefu nje nawe ibibazo dufitanye tubikemure ibirori bitangire Potifari ati si umwongorere ibi cyo umuntu washatse kugufata uracyafite gahunda yo kumwongorera undaterega mbabarira musaba imbabazi umusaba imbabazi cyangwa ari wowe usaba imbabazi wowe wagufashe wari ushaka kugufata undatumva nawe jya ubana n'indaya uyizi
ubusarinje na Yosefu ni ndarugiye gufata uwundi undati siko wambwiye singi nsana gusanganya ikanzu aravuga ati zi kwaru kwarinje wamufasha kancika fasha nyeganyezo muri kumwe mu gurutu kuri kuzamenyeka amaherezo ukuri kuzagira gute kuzaja hagaragara ukuri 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 mutinde mwisi muzaba muhari timuzapfe vuba muzamenya ukuri kadusoze birangira Potifari avuze ati ngahigwane usaba imbabazira abaragiye ati muraho Yosefu ati mukomere mabusha ati yego muyobozi mubyeyi Yosefu ati yego ati veresitasiyo Yosefu ati kubera imana fasha uzi guferesitwa n'umuntu wari ushaka kupfa uzi ukundiye veresitasiyo icyo uzi uzi gutahiga ubukwe n'umuntu wari ushaka kugusenyera kukwicira ubukwe uzi ukundi iyo foto iryo uhita kuvuga uti mudufotorane gutahigwa ubukwe n'umuntu utari ushaka ko buba umutiza n'ururabutira ufate barugufotora si ururabo gusara ubwo umutije umugabo se uhita kuvuga uti kameramani mumugumishaho cyo yireba ndaho mbege ko uwiteka ari we mana turashimiriye imana igira ukuri imana ni nyakuri igendera mu kuri ikorana n'abanyakuri imana ni umunyakuri imana ishimwe cyane aramubwira ati wambabarira Yosefu ati ahubwo ibirori n'ibirangira uce kuri alimentation ufata akantu ndishura undi ati kiki ati ku byiza wankoreye ati bihe ko wambesheye ibyo sindabihemberwa aramubwira ati wari uzi ko iyo utambeshera ubumba nk'ijana abana bawe ku ishuri warakoze kumbeshera warakoze kumbeshera kuko kumbeshera kwawe kwatumye mfungwa gufungwa kwangejeje ibwami umwami yararose arampamagaza none nibyo bimpesheje yintebe uri umu agenti mwiza uri umukomisiyoneri wampuje n'igisubizo mada mpaguruke dusenge mbabwire ko dusenga ko mucicayeze mwe mukeneye kumva se n'abandi barahari toresha haleluya ko mutari guhaguruka ngo mbabwire bibiliya nayisomye ubwo baburamfata nasomye inkuru y'uwitwa Mose uwitwa nde wa wundi abana bose wavutse abana bari gupfa imana ikamurinda ntagire gute ariko mujye musubiza basomye yavutse bari kwica abana b'impinja b'abahungu imana iramurinda ntiyagira ute ntiyapfa kandi atoragurwa n'umukobwa wa farawo farawo ari we washyizeho itegeko ryo kwica ariko umukobwa wa farawo aba ari we wo waba ari we urera mose mose arererwa kwa farawo ari we wari uri kwica abandi cyo ni igitangaza ariko ngo buce mu gitondo buce mu gitondo umunsi umwe mose ngo ahingutse ahantu ngo asanga umunyegiputa ari kurwana n'umuheburayo ibyo bari gupfa ntabyo azi ngo ababyivanzemo ikintu cyakurikiyeho gikomeye yakoze nicyo mbagurukirije ngo tugisengere ngo yarebye hirya areba hino ngo abona nta muntu uri kugira gute abira hejuru sibwo mube hejuru nimutavuga koko ngo yarebye hirya areba no hino abona nta muntu uri kugira gute ngo amukwikira icyo bita igipfunsi niba ari muri nyina mivumbi niba ni mu mazuru yarakimukubise kimwe parakubita umunyegiputa ati ndapfuye we mwambaga umwuka uburaheze Mose ati nje singina ngo agira mu mucanga guca nta n'agasuka n'igitiyo yari afite ngo yacukuje ibirenge ngo ahita mutabamo araku ahita agarura umucanga ati uzi kurinda mana we uzi kurinda Yesu we abandi bamubona ari gusirimba ntibamenya ko amaze kwica iki
irisibanganya murariza aho rigeza abantu bo muri iki kinyeja basize migisirimba arasirimba bateye haleluya arayikubita y'umurambararo nyamara yishiki yishe umuntu umwe yabwiye umwana we ati ntaturaburara hepfo hari ibigori nubwo umurima atari wacu tuje kwiba ahageze abwira umwana ati ucunge hariya ucunge na hariya nanje ninjire mu murima nibe tuje kurya ibigori umwana aramubwiye ati garuka papa kubwire ati kuvuze ngo ncunge na hariya ntari ati hejuru ntibarakubona none hejuru niba kubona biragenda gute umugabo ababwiye umwana ati dusubire mu rugo tuburare hejuru batubona nyeganyeza uwo muri kumwe uti hejuru barakubona hejuru bakubonye hejuru barakubonye nubwo bacunze hariya na hariya ariko hejuru bagize gute barakubonye ewe gawe hejuru urahazi nubwo waba ibaze muntu yinjira ahantu yamara kwinjira ati muraho bose yego ati karibu yamara kwinjira ati kinga ati vuniramo urufunguzo akaruvuna ati mpobera ibaze nawe uzi bibera aho ngaho urugo ibarugaruye ariko naho mu ijuru bagize gute naho mu ijuru bagize gute hejuru barakubona nubwo waba uri mu ndake hejuru bagira gute Mose yarakebaguje abona nta muntu umubona ariko ntiyamenya ko hejuru bagize gute kugira ngo amenye ko hejuru bamubonye uzi iminsi byamutwaye ingana niyo bigutwaye dore umenye hano ko ariho hejuru bakubonye kandi umaze iminsi ukubita ibisirimba uterana za haleluya unatitira ariko hejuru barakubonye ngo Imana iriyemeze itwika igihuru cyaka kidakongoka iragiguru yagitwika musanze imediyani ngo baravuze ati dore igihuru ndakurahiye ati amakara ari hehe ati kankirebe ngo mu gutambika uwiteka ati hafi hagararaho ati pu ujye ujijisha abatakuzi njye ndi imana kwetura aho uhagaze aho nahera ihane ntiho njijishirize mu makorasi ihane va muri za haleluya z'imirambararo kwetura nta kindi turavugana ngo ufite na gahunda nziza ngo ufitiye akantu ngo ufitiye gifuti ariko manza kwetura kubwire gahunda turakorana Mose ngo ahita kwetura amaze gukwetura Imana ite ngwino ngo uhakaze nicyo twapfaga ndagira ngo dusengere mu ijambo rivuga ngo kuraho icyo upfa n'Imana icyo mupfana n'Imana gite gikora umu aka gite gikora akazi kuraho icyo upfa n'Imana icyo mupfana gite cyataka iyo ukuyeho icyo upfa n'Imana icyo upfana n'Imana uhita uhinduka umwana wayo Imana igahita iba umubyeyi igahita ikora inshingano z'umubyeyi mwakira ijambo ry'Imana niki nakora mbese niki naguha ngo kigushime kinezeza umuti nukutishimira bitambo mba mbiguhaye ibyo ntunze byose icyo wishimira n'umuti tugiye gusenga uwo uwiteka warandondoye urame umenyera kure irimba ungozi naguhisha naguhi ibimutima ko bitwikuruwe katusenge
nazamuka nikuzimu nacho muri biganza kora uyu mwanya mese ni kina o kibushi uteka we o kineze zumutena nokutishi Ako ijuru rifite imfunguzo ebyiri rifite urufunguzo rw'ahantu kinjiraniwe ushaka gukomanga uti nsohora muri igereza y'icaha mu ijuru bakingura rifite kandi n'urundi rufunguzo rwaho ibyo ukeneye biri tela kola fisantela ijuru rifite urufunguzo rw'ahantu satani yagukingiraniye ushaka gukomanga ngo uve mu cyaha cyakingura rifite n'urufunguzo rw'ahantu ibyo ukeneye biri ndagira ngo nsengere umuntu urambiwe urambiwe uburetwa bwa satani amukoresha ibyaha uko ashaka satani ni umugobe afite ubushobozi bwo kukureka ukajya mu rusengero kandi wataka kujyana mu byaha ubwo busho ndetse yashaka kugushinyagurira cyane arakureka ukamanza ukagera no mu rusengero kugira ngo akomeze agutandukanye n'Imana cyane ariko uyu munsi Yesu arashaka kukwiharira wenyine arashaka kugutsindira arashaka kugutsindira wa mubisha Yesu arashaka kukwiharira neza ukabuwe akaramata idekarare uve kwa satani mucomoke mwishikuze Yesu umugwe mu gituza umubwire uti ndakwihaye untegeke unyobore uwo muntu arahari ushaka kuva mu buretwa bwa satani ngo tumusengere wazamura ikiganza nubwo abandi bahagaze zamura ikiganza niba uhari ushaka kuva mu buretwa bwa satani utari muri babandi basengeye mu gitondo zamura ikiganza handura n'umuntu habe nubwo nta nakubaza n'imyanya n'icyo ushinzwe mu rusengero ariko niba ubabajwe n'ukuntu ba mu buretwa bwa satani ushaka ko tugusengera ngo Yesu agutsindire afate isoko ku buzima bwawe urahari ngo zamura ikiganza tugusengere ndagushimye mwami zamura ikiganza tugusengere hari n'abandi baje muri ranchawa bakeneye gusenga zamura ikiganza tugusengere ukavuga uti nje rwose ndababara cyane ukuntu satana ntwaze gitugu mfite bibiliya ngera mu rusengero mporamo ariko satana akantwaza igitugu zamura ikiganza Yesu agutsindire Yesu atsindire isoko Yesu agufate ukuboko ntazongere kukurekura ntazongere kukurekura ndasaba mushumba ndasaba Jean Paul yigire hino afate microphone aba bantu zamura ikiganza cyane satani ariko kosha ngo manuro umanure se wowe aya mahiga ubonye abandi bazayabona uku kuri ku ijambo ry'Imana sikwari kuzifashisha utabarwa ngwini Imana izimbabazi nizo zomeka ku kibazo cyawe udepoze ku mana zize zizanye n'igisubizo izimbabazi uzazomeka ku kibazo cyawe ntabwo umuntu yemere guhagarana mu rusengero amadosiye y'ibibazo gusa bamanza bakubaza ni aho wanyuze niba warababariwe bino tugusengere bino tugusengere bino tugusengere aho uri hose niba ukeneye izimbabazi ukava mu byaha ukava ntabwo turakubaza ngo mbese wowe ngo niho waza nusanzwe ubumaze imyaka 20 hano nusanzwe uru rusengero twararwubatse uhari nushaka kubihora no mu kibanza cyahano ibyo ntatubibara wowe
turashaka kugushikanuza mu maboko ya Satani. Nta kindi twe tubara, nta kindi twe tubara. Mukomere Imana amashyi batambuke kandi. Ayo mashyi murayakoma barinde bagera hano. Ayo mashyi murayakoma barinde bagera hano. Hari nta mugwenda nicenda zari hamwe mu rwuri. Mwihute, mwihute amasaha yagiye nta nubwo turaririmba hano, hari korari igiye kuririmba. Mukomeze muyakome bagere hano. Turashaka kubohoza abo Satani yagize imbata. Amashi kubohoza abo Satani. Ayi turashaka kubohoza abo Satani yagize imbata. Wino, wino nawe. Wino. Ayi turashaka kubohoza abo Satani yagize imbata. Kubohoza abo Satani. Ugeze. Ayi turashaka kubohoza abo Satani yagize imbata. Wego, mukomeze. Abo Satani. Manumvise ngesho ryanjye, manareba agahinda kanjye. Icyo nkwingingira nuko bene wacu bakizwa. Mana we bakomeje kuza, ihute nawe. Manareba agahinda kanjye, icyo nkwingingira nuko ihute. Niwe warungereje. Manumvise ngesho ryanjye, manareba agahinda kanjye. Icyo nkwingingira nuko bene wacu bakizwa. Mana we tugiye kubasengera. Manareba agahinda kanjye, iteraniro ryose ngaho muhaguruke. Bene wacu bakizwa. Iki cyifuzo gikomeye tuba dufite, tuba twinginga Imana ngo ibereke Yesu. Tuba twinginga Imana ngo ibereke, bamwakire nabo Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo mbabwire bene data namwe bashuti bacu, mu masengesho ikintu cya mbere kiba kibanza, iki cyangombwa cyitwa imbabazi, nicyo womeka ku kibazo cyawe ukadepoza mu ijuru. Ntabwo mu ijuru, igituma ijuru rihurura ntabwo ari uko ufite ibibazo bikurenze, ahubwo ni uko wababariwe. Ni uko wagize gute? Munabimenye mwese abantu, ntabwo Imana igutabara kubw'ubwinshi bw'ibibazo ufite, no ku bibazo bigukomereye. Igutabara kuko yakubabariye. Umuntu rero utarahabwa icyangombwa cy'imbabazi rwose, naza gifate hakiri kare, iki cyangombwa nicyo uzomeka ku kibazo cyawe, ukadepoza ku Mana mu ijuru, bagateraho kashe, bakanzura ibibazo byawe. Icya kabiri, ntabwo ari igihano tubahaye ngo mupfukame, ahubwo ni ikimenyetso cyo guca bugufi. Ni ikimenyetso, ntari igihano. Muciye bugufi, amavi yose azapfukamira Imana. Mwebwa yanya azaba yarabyimenyereje hakiri kare. Imana ishimwe cyane. Turagira ngo kandi murambure ikiganza cy'iburyo, murambure ikiganza cy'iburyo, murambure ikiganza cy'iburyo. Ntabwo umuntu apfa kuva mu byaha gusa, ahubwo byatuza kanwa kwavuyeyo. Kwagize gute? Mwe mupfukamye, kwagize gute? Ntabwo umuntu apfa kuza gupfukama hano gusa. Mbibutse ko iyo umuntu bigishije akiyumva ko ari umunyabyaha akaza gupfukama hano, ntiyatuza kanwa ke kwavuye mu byaha. Buri uko haje umwigisha ufite amavuta, uwo muntu aragaruka agapfukama. Icyandi kikuvamo iyo utacyatuye ntikikuvamo. Nababwiye ko icyaha kiba ahantu, muganga niyo yakubaga atagiteruramo. Muganga yaguteruramo impyiko, yakubaga amara, yagukuramo ijisho akaryoza akarisubizamo, yagukuramo amenyo akagushyiramo andi, ariko ntiyakubaga ngo ateruremo icyaha. Icyaha kugira ngo kikuvemo bisaba kunogosa weho n'Imana muhita mubyumvikanaho, icyaha kigasohoka kikakuvamo. Aba basaza rero nicyo Imana yabasigarije ngo bazagume mu rusengero, babarambikeho ibiganza, babarambikeho ibiganza. Reka murakoze cyane. Pastor Matayo asenge, hanyuma nubundi tuze kuza gusengera hamwe twese.
murakoze cyane bagiye gusengera abangaba mbere yuko babasengera muzamura icyo kiganza cy'iburyo tugiye kuvuga amagambo muyasubiremo kandi mwatuza akanwa kanyu muvuge ngo mwami Yesu Kristo muvuge cyane muvuge ngo mwami Yesu Kristo tumaze kumva ijambo ryawe tumenye ukuri tumenye ukuri kwari iryo jambo ryawe uhereye none tuvuye mu byaha tusezeye kuri Satani nibyo yadukoreshaga byose uhereye none dukure mu gitabo cy'urupfu utwandike mu gitabo cy'ubugingo uhereye none ntituzasubira mu byaha ukundi muvuge cyane ntituzasubira mu byaha ukundi amaraso yawe Kristo natwuhagire atuboneze tugira abana bawe utubere umubyeyi mu izina rya Yesu Kristo amen shira icyo kiganza ku mutima bagusengera abashumba Rebo petande wa ta contravise the lie. Hallelujah. Shimwa mwana. Uracyateza amaboko mwami Yesu. Shimwa mwana. Uracyateza amaboko yo kwakira abaje bakugana bose. Barikiwe. Kandi amaboko y'imbabazi. Romera ansala. Babazi zawe nyinshi nyinshi. Le bonie control. Hallelujah. Ongera ugirira imbabazi aba bose bapfukamye. Kandi baje bakugana baciye bugufi imbere yawe bakeneye imbabazi ziguturukaho natwe niko twaje mama ubejesha amaraso wamennye Gorigota mwami Yesu kuva uyu munsi ubababarira ibyaha wakoze bafate nkuko wadufashe andika amazina yabo mu gitabo bagire nkuko watugeze hey topeya de kontrela ta bajemo nkuko watugiyemo bashire mu gituza cyawe mwami Yesu bafate nkuko wadufashe kandi Yesu wipita lika Yesu wafatisha umugozi ariko rukundo rwawe amurinde yaravuze ngo yambohesheje umugozi ariko rukundo rwe aravuga ngo izo ngo yize Sandeye kwimbataye rwose. Abarikiwe. Nuwe nawe nduwanje. Abarikiwe. Babohesha umugozi witwa urukundo. Kugira ngo nabo babimbata zawe rwose. Byaha byabo. Byaha byabo. Naho byatukura tukotoka. Hanagure. Rekureho. Ubeze. Yo. Formata imitima yawo. Asante. Batangire busha. Asante. Batangire busha. Asante. Ahari ibyaha. Huzuru mwuka wera. We. Huzuru rukundo. We. Huzuru imbabazi. We. Huzuru ibyishimo. We. Ahari amaganya. We. Ahari agahinda. We. Ihuzure kugwa neza. We. N'amahoro n'ibyishimo. Urakoze papa. Urabasengeye. Urakoze. Kandi ubahimbaraga zo gutsinda no gufata neza iki cyemezo biyemeje no kubigumamo neza kugira ngo mwami bagende banesha. Tugukomeye amashyikuru umunyembabazi mu izina rya Yesu.